kubasuhuza n'inshuti zacu mudukurikiranye nizere ko buri wese ahari ameze neza kandi ibintu birimo kugenda neza kandi inama tubahereza n'inyigisho na bimwe mutari muzi nizere ko bigenda bibafasha byinshi mu buzima bwanyu kandi mubona ari byo so rero nkomeje gushimira abantu bakomeje kudukurikirana abatuhereza ama comment abakora ama share ndetse na like kuko mukomeza mu supporting ku muntu mushyashya rero utasanzwe dukurikirana namubwira kana subscribe ndetse like share na comment kugira ngo ibiganiro byacu byose bizagenda bikurikira bijye mugeraho neza nta kibazo uyu munsi rero nategura ikiganiro cyiza ngiye kuganira n'abagabo ndetse n'abasore uburyo ki bashobora kuba aribo batera ingaruka cyangwa se ikintu gituma uburyo igitsina cyawe kiba gitoya ntigikure mu burebure ndetse no mu byibuho abenshi rero barabyibaza cyane bakibaza ese niki kibitera niki gituma igitsina cyanjye kimeze gutya ntago kivaho kiri ndetse n'igihe kishobora kuba kinini ariko kigabanuka ntago kigikora kikiryohereza umugore wanjye nka mbere kandi ari wowe byitera njye kubwira impamvu yewe y'ibingibi nkubwira impamvu byose biba byabayeho impamvu ya mbere ikintu abagabo bakunze gukora kandi benshi gituma igitsina cyabo kidakura mu burebure ndetse no mu mubyibuho ni ikintu cyo kwambara buka cyangwa se boxer cyane ukasanga umugabo yiriwe yambaye ndetse araye yambaye hari abantu bambara buka ariko ugasanga ntago imufashe ibyo ni byo byiza ariko wa wundi uzasanga yambaye buka iramufashe cyane kandi yiriwe yambaye igitsina nacyo kiba giteneye gihumeke ugitsina cy'umugabo kiba giteneye gihumeke ujya akanya wambare buka itagufashe cyangwa se ushaka ukundi ukuntu bigenza ariko mu by'ukuri ntibibe bya bindi uzahura wambaye buka buri kanya buri munsi igitsina cyawe nacyo kiba gikeneye ibyo kiba gikeneye ntabwo uburyo kubigihereza so urumva rero ibyo nabyo bigira ingaruka ku mubiri wawe bigatuma igitsina cyawe kidakura ndetse kitaba kinini cyangwa se ngo kibe kirekire kinaryohereza umugore so rero urumva ni wowe wabyiteye byose ni ngombwa rero ko umugabo ugomba guha igitsina cyawe akayaga mugatambuka ni byiza cyane kandi ibitsina by'abagabo birimo imitsi nimva imitsi rero ni imitsi iba irimo nta magufa arimo so urumva rero mu mitsi biba bikenewe kugira ngo habe neza amaraso agomba gutemberamo amaraso agomba gutembera mu ahantu hose ndetse no mu gitsina agatembera neza nibyo bituma igitsina cyawe kiyongera kandi kikaba neza kikaba byanagufasha kuba cyaba kinini no mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ukaba wabikora neza rero mu gihe wambaye buka wiriwe uyambaye ukarara uyambaye ntago biba ari byiza kuko ntago kizakura uzaba kibangamiye amaraso ntago azabona uko atembera neza mu gitsina cyawe wowe uri umugabo ikindi kintu nanone nakubwira gituma abagabo benshi icyo kibazo kikunze kubabaho ni cya gihe umugabo ari gukora imibonano mpuzabitsina akumva afite kompleksi akumva aricyo kintu cyonyine aho uratekereza ati njye mfite igitsina gitoya bimeze gutya na gutya oya nk'uko nabibwiye mu biganiro by'ubushize niba koko ufite igitsina gitoya ugiye gukora imibonano mpuzabitsina banza ubyirengagize wikuremo ko ufite igitsina gitoya wumve ko niba igitsina cyawe nibwo cyaba ari gito cyangwa ari kigufi kishobora gifite imbaraga wowe ufite imbaraga zo kuba waryohereza umugore wawe kuko wamuzanye kujya mu byo mukora imibonano mpuzabitsina rero ukaba wiyizeye ko igomba kugenda neza byanze bikunze ibintu byose bikagenda neza ntabwo ari byiza rero kuvuga ngo urafashe uri gutekerezaho ngo madamu ngarante kanga ibiki n'ibiki iyo utekereje gutyo byose biba byapfuye ntabwo igitsina cyawe gishobora gukora akazi neza nk'uko umugore wawe abyifuza ntabwo gishobora kwiyongera mu mubyimba cyangwa se mu burebure mu gihe utekereza ibyo bintu nyine uzasanga rero umugore wamupfubije kandi ari wabyiteye ariko mu gihe wumvise ko ugomba ushoboye kandi umugore wawe wamukorera neza mu gihe nanone nababwiye ko ugomba kubanza kubishyira mu mutwe ukabishyira mu mutwe imibonano mpuzabitsina ikakujyamo akaba ari utegura ukabitegura kandi ukiga kuba waburuka mu mutwe ukavuga ati njye ngiye kuburuka mu mutwe ku buryo kindi bukora imibonano mpuzabitsina na mugore wanjye tukarangiriza rimwe njye ntabwo ndi buhite ndekura intanga ngo uzihite ziza mpite ndekura ku buryo ngo ndi burangize mbere y'umugore wawe atararangiza ntamugereye ku ndunduro oya ahubwo byose ukabyishyiramo ukavuga ati njye n'igitsina cyanjye icyo nagikoresha neza kwa igitsina gifite ni ugushaka kugikoresha neza kandi umugore wanjye akishima ibintu bikagenda neza
rero ntago ibyo nti ari byiza kuvuga ngo ufite igitsina gitoya ugiye no kugikoresha nabi gikoreshe neza uko kimeze nabo kiriyongera ibyo nabyo bagabo benshi yo bafite complex igitsina cyabo ukumva ko umugore wazaguseka ukumva ko buri kanya uhora wumva wishisha umeze ukuntu bituma igitsina cyawe kidakura kandi no mu mwana mpuza bitsina kidakora neza umugore wa mugereze kundundura ariko iyo wabikoze ukabikora neza ukumva ko uri bukore neza ibintu bikagenda neza ukabishyira mu mutwe kuko ati ngendarangize rimwe n'umugore wanjye ntago ndi burangize mbere yiwe kandi igikorwa cy'umwana mpuza bitsina ukagishyira mu mutwe ukumva ko kikurimo neza kandi wishimiye umugore wawe umugore wawe urabimukorera ahubwo agasigara yibaza ati se kino ni cyangwa itsina nabonye kiri kunyinjira mu cyango akibaza niyo bikamucanga akacyumva wakimushyiramo akacyumva neza bien akumvura muryohereje uri umuntu w'umugabo byo niro biba byiza cyane ku mugabo ufite igitsina gitoya kuko aba bagifite gitoya ariko bateye atabasha kucyongera atari ingaruka z'ibyamubaye warwo ariko yaremwe uko waremwe rero urabikoresha neza kandi bikagenda neza umugore wawe akakwishimira kandi mucana inyuma ikindi kintu nanone rero abagabo bakunda gukora gituma ibitsina byabo bidakura cyangwa se niyo cyaba gikuze kigasubira inyuma haba mu burebure cyangwa se mu mubyibuho ni ikintu cyo kwikinisha akenshi usanga abagabo benshi bikinisha ugasanga umugabo akunda gukora imibonano mpuzabitsina ari wenyine akikinisha aho kugira ngo biyumve ko niba ashaka imibonano mpuzabitsina ajya gushaka umugore we akumva aryohewe no kwikinisha aho bizajya igitsina cyawe kinini kibe gitoya noneho n'umugore wawe mukora imibonano mpuzabitsina ntagire ikintu yumva ntabwo uri kumuryohereza abagore murabizi abagore bafite ingeso yo kwikinisha bibaho cyane kenshi ugasanga niba ibyo bintu bimazemo igihe niyo hanze uzahura n'umugabo wawe mwahura mu buriri mugiye gukora imibonano mpuzabitsina mwahura ukumva wapi habe no gushaka imibonano mpuzabitsina ukumva nta n'ikintu uri kumva wowe ubwawe ibyo ntago aba ari byiza so rero ikintu cyo gukinisha ugomba kukirinda mu by'ukuri niba ushaka kuryohereza umugore wawe niba ushaka ko muzajya mukora imibonano mpuzabitsina bikagenda neza niba ushaka umugore wawe ataguca inyuma nicyo kintu cyonyine wakora ukareka kwikinisha kuko kwikinisha bigira ingaruka mbi cyane ku mubiri w'umugabo mu gihe ubikora kandi wari ushaka kuba waryoheza umugore wawe mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina icyo kintu cyo kugiraho ingaruka bigasanga byose birakunaniye ukisanga byose byakunaniye ukisanga nta kintu na kimwe gishoboye ukisanga uri wa muntu nta kintu kimushoboye umugore wawe avuga ati se byakugendekeye gute kandi ikintu mu by'ukuri cyo kwikinisha nta kintu cyiza kirimo niba ufite iyo ndwara shaka umuntu niba ufite indwara yo kuba washaka imibonano mpuzabitsina buri kanya shaka umuntu ujya muyikorana ntabwo ari byiza kuba wakikinisha wowe ubwawe kuko bigira ingaruka nyinshi ku mubiri haba ari ku mugore haba ari ku mugabo kwikinisha ntabwo ari ikintu cyiza cyane abagabo rero ibyo bintu maze kubabwira bituma ibitsina byanyu bidakura mu burebure cyangwa se mu mubyimba cyangwa se no mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ukaba utashaka ukaba utaryohereza umugore wawe ukamugeza ku ndunduro ushobora no kuba washatse imibonano mpuzabitsina ariko ikitsina cyawe ntikiyongere mu burebure cyangwa se mu mubyimba kuko ukuntu wakimenyereje kwikinisha cyangwa se wowe ubwawe wumva ko udashoboye kubera ko ufite igitsina cyawe usanga ukireba ukumva ko udashoboye ukumva ufite complex k'umugore wawe ari guseka ukumva ko nta kintu na kimwe ushoboye no uko ni ko waremwe ugomba kubimenya kandi ukumva ko ufite imbaraga ufite n'ubushobozi iki ni ikintu nanone rero uzasanga kigira ingaruka kubona umugabo yirirwa yambaye boxer kanayirarana ikibazo cyo kuba igitsina cye cyagondama kigafata niba tuvuge umugabo abagore bakunda ibitsina kigororotse ugasanga afite igitsina kigororotse ariko kiragondamye kubera kiboxer yirirwa yambaye ya ziratandukanye nk'uko nari mbabwiye ziratandukanye harimo izindi ushobora kwambara zitagufashe mu by'ukuri zituma umwuka uhumeka ndetse n'amaraso agatembera neza ariko hari umuntu usanga yambaye imufashe cyane ukibaza se uyu muntu bimeze gute biragenda bite ibyo rero abagabo mumenye ko bigira ingaruka ku bitsina byanyu kuba byafata indi forme cyangwa se kuba bitakura mu burebure cyangwa se no mu mubyibuho kandi rero icyo ni ikintu mugomba kwitaho cyane kuko burya imibonano mpuzabitsina ni ngombwa ko ugomba kuryohereza umugore wawe ukamugereza ku ndunduro kuko nicyo kintu kiba kibahuje nyamukuru
So kigomba kugenda neza rero kuko nawe abayakoresha ibishoboka byose kugira ngo kugendere neza bigende neza kugira ngo rero ucunge umugore wawe akaba ataguca inyuma cyangwa se agutekereza nabi ibindi bintu ugomba gukora ibyo bintu byose niba ikibazo cyo kwikinisha gikunze kuba ku bantu benshi ugasanga ikintu cyanze kumuvamo ariko iyo ufashe umwanzuro ukavuga ati ngiyewe sinzongera kwikinisha ntago bibaho ya ni ikintu kigufasha cyane kuko ushobora kuzisanga umugore washobora asigaye akubwira ati nshaka kumara umunsi abitsina ugasanga ntago uyimukoreye kuko wamenyereye mwumva ibikuryohera ari ukwikinisha hari abantu bameze gutyo akumikinisha umuryohera ni ukwikinisha so rero ugomba kuguma kubyitaho kugira ngo igitsina cyawe kibe gikure n'abantu benshi usanga bajya gushakira umuti aho batari akubwira ati urakora amasiporo ya runaka urarya ibiryo bingoye oya ahubwo ni wowe byiyicira izo mpamvu nakubwira nizo zituma igitsina cyawe kitaba kinini cyangwa se ngo kibe kirekire mu buryo wabyoheza umugore wawe cyangwa se mu buzima usanga ibintu ukora no mu mibonano mpuzabitsina ibyo wiyumvira cyangwa se ibindi bintu ubutekereza kuba uri kure ukaba wumva utari muri mudu cyangwa se wumva udashoboye icyo kintu cyonyine gituma igitsina cyawe kiguma gutyo kiba kimeze gutyo ariko wumvishe ko uri umuntu ushoboye ukumva ko ufite imbaraga ukumva ko nta bindi bintu ujya gushaka bindi birenze ukumva ko ari wowe n'umubiri wawe kandi ugomba gukoresha ubwo buryo igitsina cyawe ukagiha umwuka kigahumeka maze agatembera neza nicyo kintu cyonyine kizatuma igitsina cyawe kimera neza imibonano mpuzabitsina ukagenda neza umugore wawe ukamuryohereza neza ndabashimira rero ku bagabo cyangwa se abasore mukomeje kumurikirana ndetse n'abagore mushobora kubwira abagabo banyu ati kurikirana kino kiganiro mbona bimeze gutya na gutya ntumutinye ukamubwira ati kurikirana kino kiganiro ndabona bimeze gutya na gutya nawe wasangamo ibyawe nizere ko mukuyemo inama nyinshi zigiye zitandukanye ku bibazo by'indi mwamufite comment hasi kugira ngo njye mbasha kubisoma mbashe kukurikirana ibibazo mwamufite ndetse no kunyunganira n'ibindi waba uzi wabishyira kuri comment kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza ntugatinye gushyira comment kuko ntago nzaza mvuga izina ryawe nzaza nsubiza ikibazo wambajije cyangwa se mbona icyifuzo cyawe ntabwo ari byiza kubona video ngo ukomeze wumva hari ikibazo ufitanye video ikarangira hari ikibazo usigaranye muri wowe ariko ukaba utakandika comment kuko izina ryawe riba rihujya njye ntabwo nzita ku izina ryawe ahubwo nzita ku kibazo ufite ikibazo waduhaye kandi tubere hano kubisubiza ibibazo byose uba ufite murakoze rero bye bye naho utaha ndabakunda cyane mwari kumwe najya mupenzi izere.